Fabienne yitwa Musine John abandi umwarimu muri kaminuza muri Indianapolis nkaba nkuriye igisata cy'ubukungu n'imari kandi nkongera nkaba perezida wa diaspora y'abanyarwanda mu mujyi wa Indianapolis. Indianapolis se bimeze bite mufite utuye dushya uno mwaka? Reka mbanze mbabwire ku bijyanye n'umuryango w'abanyarwanda muri Indianapolis. Ubundi ni umuryango wavutse ku bushake bw'abanyarwanda batuye mu mujyi wa Indianapolis, aho twagize amahirwe yo kuziza intsinzi nyakubahwa perezida wa Repubulika. Igitekerezo cyavuye muri iyo ntsinzi cyatumye umuryango w'abanyarwanda muri Indianapolis wubakwa, bumva ko bakwiye kugira uruhare rugaragara mu kubaka urwababyaye kandi nabo biyubaka aho bari mu mujyi wa Indianapolis. Rakoze nk'uko mubyumvishe uko umuryango wavutse. Musine, mu duce twumvishe iwanyu muri Indianapolis hari umushinga n'umuse mufite wa jumelage, umeze gute? Wabwira abanyarwanda wasanze abanyarwanda uko umeze? Hari byinshi tumaze kugeraho umuryango wa abanyarwanda muri Indianapolis. Harashize igihe, hari byinshi twatangiye ku bijyanye n'uburezi, aho tugenda duhuza za universite zacu ziri muri Indianapolis kugira aho zubakira hamwe n'universite ziri mu Rwanda. Icya kabiri ni ikijyanye kuri concept ya Sister City. Ni concept tumaze imyaka myinshi dushaka ko bayishyira ku mugaragaro. Twagize amahirwe yo kwakira nyakubahwa ambasaderi Mathilde Mukantabana, ambasaderi w'u Rwanda hano muri Amerika, akaba yaraje kureba ibyo tumaze kugeraho kandi anashyira ku mugaragaro igikorwa n'ivuka rishya ry'umuryango w'abanyarwanda muri Indianapolis. Muri icyo gihe rero twagize igihe yatanze n'ibiganiro kuri institute ikomeye yitwa Sagamo Institute, isanzwe inafite n'ibiro mu Rwanda, ikora ibintu byinshi bitandukanye biri ku burezi, ku buhinzi n'ikoranabuhanga. Bikaba rero byatumye umuryango wacu ukomera kuba dufite inshuti z'u Rwanda nk'izo ngizo, bakaba bakomeza gukora ibikorwa byinshi by'indashyikirwa mu Rwanda. Kandi kuri twe twumva ari aho tugitangira, tugifite ejo hazaza, kubera twabishyizemo imbaraga nyinshi, tuboneraho n'izo nshuti z'u Rwanda zibishyamo umwanya wabo n'inkunga kugira ngo dukore ibikorwa byiza kandi biramye. Wari ushitubwira umushinga wa partnership hagati y'izi universite, wabwira abanyarwanda uno mushinga cyane cyane ese uzakorera mu Rwanda cyangwa uzakorera no na hano muri Amerika muri diaspora muri rusange? Nakoze kuri icyo kibazo, ni ikibazo cyiza. Kuba twarahurije hamwe n'abafatanyabikorwa nk'ama university n'ama institute, nuko icya mbere nuko dushaka ko haba university cyangwa institute imenya ko hari abanyarwanda mu mujyi wa Indianapolis. Buriya mujye mumenya ko kugira ngo haba igihugu runaka, community runaka, kugira ngo bagirire icyizere, nuko nabo babona ko namwe mubifitemo uruhare. Icyo twafashe rero, twafashe iya mbere kugaragaza isura nziza y'u Rwanda, kugaragaza ibikorwa tumaze kugeraho. Tunagira n'amahirwe ko nyakubahwa ambasaderi Mathilde Mukantabana yaje atanga ikiganiro kirambuye muri iyo institute ya Sagamo. Mu gihe nyakubahwa ambasaderi Mathilde Mukantabana yadusuye 2017 mu kwezi kwa cumi, twagize n'igihe tuganira n'ibiro bya meya wa Indianapolis mu bijyanye no kubaka Sister City hagati ya Indianapolis n'umujyi wa Kigali, mu bintu bijyanye n'uburezi, ubukungu, ibintu bya ICT n'ibindi bitandukanye.
aho rero no twasanze hari umwana w'umunyamerika yari assistant wa chief of staff wa deputy mayor of social economic development in Indianapolis yari amaze amezi agera kuri atandatu ari mu Rwanda muri amezi atandatu yose akaba yaragize uruhare mu muganda aho yari aherereye muri ako karere amara hafi minota 15 avuga ku byiza umuganda umaze kugeza abanyarwanda mu kwigira no kwigeza ku majyambere aramye bidwa rero imbaraga abanyarwanda bo muri Indianapolis gutekereza igikorwa cyo gukora umuganda biri muri gahunda duteganya kuba dufite abantu bageze ku gihumbi inshuti z'u Rwanda abayobozi batandukanye abanyamerika abanyeshuri mu university abamboneyeho nakaryo ko gukangurira abanyarwanda aho hose egereza Indiana n'ahandi ko umunsi nyenyizina tuzababwira itariki mu minsi iri imbere tubakangurira kuza kwifatana natwe mu muganda uzaba mu mujyi wa Indianapolis. Gara musezera koze cyane biratangaje nubwa mbere n'agasha kandi tutari tuzi ku muganda hano muri Amerika ni ibintu byiza cyane ndumva muzanye duca twinshi gara musene One Nation Radio Ruizi ye ndayikurikira cyane n'ijwi rikomeye no musingi ukomeye kugeza amakuru y'abanyarwanda muri diaspora kandi nkangurira abatwumva bose kujya muyumva mukayitera inkunga haba mu bitekerezo cyangwa mu mikorere ya buri gihe. Arakoze cyane no radio ni y'abanyarwanda n'ijwi rya diaspora murabyumva ko Indianapolis barayikurikira. Indianapolis barayikurikira abanaragize n'amahirwe yo kuba mu kiganiro cyanyu cya radio tukaba turi ikurikira igihe cyo cyose mfite ibikorwa bitandukanye kandi tunakangurira bumva ubunonaha iki kiganiro ko mwajya mwumva iyo radio mugatanga ibitekerezo byanyu kuko ni radio yanyu ni radio ya diaspora kandi nizakomeza kugaragaza ibikorwa by'indashyikirwa umuryango wacu ariyo ntara ya gatanu y'igihugu imaze kugeraho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya dukangurira ati nimugende muri ibyo bihugu nimuhaye muhitemo ibyiza mureke ibibi. Aba rero mvuga ko radio yanyu iduha urubuga rugaragara kugaragaza ibyo byiza tumaze kugeraho twubaka kandi tuniyubaka nk'abanyarwanda muri diaspora. Mukaba mwadukurikira kuri www.onenationradio.org mukadusanga ibiganiro byacu kuri YouTube. Musini waduha message ugiye guha abanyarwanda cyangwa se abanjye na polisi kuri uyu munsi dusoza. Message naha abanyarwanda muri rusange cyane cyane ku rubyiruko nshaka kwibutsa urubyiruko ko ari wo maboko y'igihugu ko dukwiye kugaragaza uruhare rugaragara mu kubaka urwatubyaye. Nta wundi uzakubakira igihugu wifuza ni wewe ukwiye kugira uruhare rugaragara kandi nkangurira n'abanyarwanda gukomeza kugaragaza indangagaciro z'umuco nyarwanda aho baherereye hose kugira ngo isura y'u Rwanda dukomeze tuyubaka. Murakagira Imana.